Yeah, my name is Kennedy. Agacano ni kubahe comedy. Aba brother, hari igihe bizakunda nubwo ubona biba byanga. Aba bro, kora subscribe na like na comment, unasharinge man. Ejo bundi nzakagufatana. Umva wanjye ikinywanyi, kanda subscribe kuko nawe uhishira inyuma ntanakakuryana ukarya umubu bro utatumye. Umukecuru. Meze neza. Neza, urakomeye? Meze neza, ndakomeye. Okay, none se ubu ngubu ikintu mba nibaza, nko mu buzima bwawe wumva Imana yaguhindurira amateka biturutse mu zihe nzira? Mu zihe nzira abahungu banjye barimo kunyuramo, nkabona inzira zirabonetse zikwiriye kandi nkumva ndanezerewe. Okay, ubu se ubu ngubu nk'umuntu agushaka yajya ku ruhe rubuga, mukecuru we? Ku ruhe rubuga? Nyine channel yawe bayita ngo iki? Nicyo nshatse kuvuga. Ni kubahe comedy. Ya channel ni iyawe? Iyanjye. Iriya channel niyo yawe, kubahe comedy? Oya, ni iyanyu, ntabwo ari iyanjye. Ntabwo ari iyawe? Iyanjye ntiratangira. Ntabwo urafungura channel? Ubu ushaka kubanza kureba ukuntu abasore bawe bigenda, nawe ubwo ukabona gufungura channel? Yego. Okay, ubwo rero nibwo nkanjye nka kubahe comedy najyaga gusura umukecuru, nkaba ndi umukomediyani, bakaba banyita Kennedy ku rubuga rwa kubahe komediyani, nkaba nasuye umukecuru. Rero dore muramubona, ni umusitari rwose kabisa, nubwo katarafatwa, ariko hari igihe kizagera Imana ihindura amateka. None se mukecuru we, Ndakumva. Yego, none se ubu ngubu ugera kuki? Amavidewo bakina ubona hari akantu kazavamo? Umva, amavidewo bakina aranezeza cyane. Yego. Nkabona ari meza. Nkumva ni tayari. Ni tayari. None se ahangaha niho iwawe? Aha ni iwanjye. Niho iwawe. Ni ukuvuga ngo Imana igize uko igutera amateka, wahindura n'akazu nyine, ibintu bikagenda neza. Ni tayari. Okay, mukade, umaze igihe kingana iki se uri umuntu w'umusitari ku rubuga rwa kubahe komediyani? Njye maze imyaka 3. Imyaka 3 mushutinga amavidewo rwose, ibintu bimeze neza. Imyaka 3 kari myinshi, kakaba katarafatwa. Twageze hagati irahagarara. Kubera phone bari bayibye twakoreshaga. Tubura mikoro kubera ubukene umuntu aba afite. Ya, ni ukuvuga ngo bino bintu bya YouTube wabonye biryana, biraryana nyine, ni ibintu bitinda bihasoringa umuntu, cyangwa wabonye ari ibintu bigira vuba? Ibintu rero iyo ukoresheje imbaraga cyane ushobora kurya byihuse. Wakoresha intege nkeya ntibyihute. None se mukade we, mwabaye monetize ubu ngubu? Twabaye monetize cyane kugira ngo dukarishye cyane tubone ukuntu twarya. Kubera yuko ko tuba tumeze, isi nayo ibikanda umuntu. Kugira ngo Mukecuru nawe ngo isi ibikanda umuntu. None se ni ukuvuga ngo mwe mwamaze kuba monetize, channel yanyu yamaze kuba successful, kuba monetize, icyo mubura nyine ni ukuba nyine mwatangira kuba mwakuriyetinga amafaranga mukarya? Yego. Okay, birumvikana. Abasore bawe se ni uwuhe umwe wanyereka wenda mu bo mu bakina cyangwa mu bo bavukana? Yego. Mu basore bawe nyereka wenda niyo wanyereka murumuna wabo, nawe ngira icyo mubaza ku bintu bijyanye n'iyi kubahe comedy, turebe ukuntu gahunda ze zimeze. N'uyu twicaranye witwa Hakiza Uvarisiti. Muhamagare. Hakiza Uvarisiti. Karame, karame. Uwo niwe wawe? Yewe, niwe wanjye. Reka rero nawe tumurebe. Salamu musita. Nta kibazo umusa. Ah, ndabona uryoshye, umeze neza cyane. Umuntu aba aryoshye bitewe n'ibyishimo bya channel. Uyu muntu wagusuye bamwita nde? Ni umunyamakuru. Umunyamakuru, ni umukomediyani, urabizi ko Byose arabikora. Akorera ku ruhe rubuga? Akorera kuri kubahe comedy. Kubahe komediyani. Ariko iyo channel igihe yahereye ivugwa ikaba itazamuka, arabura iki? Wana ari kuri imiziki bya hatari, arikora n'imizigo. Kandi mama none n'ubuhanzi bwaragupfubiyemo. Bro, umva se, tumanuka no ku bikabyo. None se bari abantu bakorera kuri kubahe ni bakuru bawe, ni ba mufite icyo mupfana, ni iki cyawe? Ni bakuru banjye. Ariko nanjye nari narekuye ikintu bita umuzigo. Iyo ugiye nka Kigali nyine, ukajya nko muri studio bakakwiba nk'agachannel, uhita umanuka ku gikamyo wababaye man, ugasubira mu cyaro wanariwe. None se kuri bari abantu bakorera kuri kubahe comedy, abuzi uzi ninde? Ewe. Ubaye iki se musore? Mbonye impanuka ibereye muri kaburimbo. Hano hantu hari kaburimbo se? Eh. Oya, hano naje kugufata interview wikita imodoka ziri kugwa hari inyuma. Ubu hano inyuma yanjye hari umujyi. Umuntu baramwishe. Umva. Nyine nakubajije, bariya bantu deni bakorera kuri Kubahe Comedian ni bakuru bawe, mufite icyo mupfana ni iki? Ni bakuru banjye kandi nzi n'amazina yabo. Uwa mbere bamwita nde? Bamwita Kennedy. Aha, undi? Undi bakamwita Ravi. Okay, none se? Undi bakamwita Ravi. Undi bamwita Ravi. Ikintu ushaka kwibaza ni iki? Kintu washishikariza abantu bari kureba iyi video? Umva, ewana, ni ugukanda share, ugakanda n'inzogera. Icyo bita subscribers muri rusange. Subscribe nyine. Bakanasharinga. Ubundi ugahita usharinga, ukatugeraho, ugahita wandikamo ku kazina Kubahe Comedy, ubundi tugakomeza ubundi buzima busanzwe. Nta bintu biba bikaze, muvandi. Kandi uba wumva wazambara Air Force. Reka mbanze nereke n'abantu urukweto wambaye kugira ngo bagire impuhwe zo gukora Rwose subscribe. nanatinya no kurwerekana. Yes. Uru rukweto nirwo wambara? Bro, umuntu ni gutya amanuka muri kaburimbo ku gikamyo bitewe na sitidiyo iba yaramwotse. Kandi sha byaterwa n'ukuntu uba ukora cyane ngo urebe ko nawe wakambara inkweto nk'abandi bikaza Bro, kwanga. wambaye Air Force ukuntu byakunezeza. Sha ndimo ndabibona ko nawe ubabaye. Kora nk'ukuntu ba Mitsitsi baba barazamutse, ba Kiramani bande, nka cya kigoma aba yararekuye agifite ibidihanshi munsi nyine. Reba n'intebe uba wicayeho kugira ngo babone ko wababaye. Ibi babyita agahinda, mwana. Ariko igihe kizagera agafatwe, ntuhangayike. Ariko nkafashe, muvandi, ntanabamenamo n'ipinda, ntanababona. Kandi sha Nta mutima mubi wanjye. Nta mutima mubi. Uriya ni meri wawe narebaga se? Uriya ni meri nyine, ariko n'umumeri yari afite agacano barakamwiba. Buriya meri wawe bamwibye cano? Ahita amanuka ku gikamyo. Ampaye nka data. Yari atangiye kugafata nyine. Baba Mujama bamwibye aramubwira cano. ati, Bajye kumurebera muri riyoda. "Reka nkurebere muri riyoda nyine." Bamva bro, bahita badusesengurayo, nta bintu by'imikino, bamwereka ikimoteri cyonyine ariko. Ayayayaya, agiye kubona rwose kabisa ati iyi kawunti zahindutse. Ewana, nabwiye umukecuru uti: "Tuza wanjye." Ndaje Tuza nongere umumere, ngufungurire tuza, cano. tuza, tuza, ngiye kugufungurira cano. Ngiye kwemera nkubita isuka ku butaka, ariko umva, ngiye kugufungurira cano, ubundi ukomeze ubundi buzima. Oya kabisa, n'abantu bareba iyi video babone ko hari icyo ukeneye rwose, iyo like na subscribers bitambuke, agashare n'agacomment byurire cyane. Bro, uru rukweto ruzambabaza. Ariko utazarukuramo cano itaraguha ibiceri. Umva ewana, no gukomeza akazi utitaye ku biri inyuma. Shamusa nawe mba mbona wararakaye. Umva, umuntu aba yarariwe nubwo aba ataranyuze ku ikosi, ariko n'ikosi rirahagije kuko nta mikino iba iri mu rugamba. Rwose kabisa, ni ukuvuga ngo hari n'ubwo ujya kubwira umuntu ati ma subscribers, ati ntabwo tuvukana. Akakubwira ati: "Se nkuzihe man, eh?" Akamubwira ati: "Se man, wankandiye subscribe ko nta kintu dupfa, nta kintu." Ngaho icyo ubwira abantu bari kutureba rero. Umva, abantu bari hafi aha ni ukudusananira nyine, bakadukandira subscribe, tugakomeza ubundi buzima. Ariko bahungu ba, nta kibazo, nta kibazo, ikintu bareba kiba ko mwanataha mu nzu nziza mukava muri iki kinogo. Ah, man, hari utuboro tuba twarateye turagukanda. Umustar sawa rero, noneho reka nkomeze muri uyu mujyi wanyu ndebe ukuntu byifashe. Bimeze bite se? Yes. Banyita nde? Kennedy. Banyita Kennedy. Okay, nyina comedy. Nena Comedy. Njye nyina comedy. Ndabona uri inzobe, none se uvuye Vuye higa. Gukora iki? Kuko iby'abana. Gukora iby'abana? Urabeshya. Ngo. Mama wabahe? Yagiye ku Kigali. Yagiye i Kigali? Mm. Sawa, nari ndi gutembera, sinzi umuntu ubonye imbere yanjye nk'umusazi. Umva, umusazi. Umusazi ni wowe wa cyane. Eh? Umusazi ni wowe. Ntabwo uri umusazi se? Nta undi musazi sha. Ndabona uri umusazi. Umusazi ni sho. Wowe, ndabona uri umusazi. Ntago kumena. None se warusazi we, hari ibintu mba nibaza, ase kunyegera? Nakwasa. Wanyasa iwe, uramenya oya, oya, utamenera kamera, reka ndizimye, reka ndizimye. Umva. Nose uru rubago rujyanye? Umva bro. Ariko ikintu si igisazi ubu. Dushyiramo imizigo ya runi. Nibyo mushyiramo imizigo. Uramenye iwe, iki gisazi ni icya hehe yewe? Heza muri rino risazi rigira iwabo yewe, yewe ariko barajya we sha. Wamvuye inyuma, mugenzi. Ako se nkuva inyuma mu Wamvuye inyuma. Ese wari umusazi wambara fime? Wamvuye inyuma. Eh? Ayewe. Yewe, uramenye. Yewe. Yo naryohewe, narasaze, nakwasa. Wanyasa. Nakwasa wowe. Ese undi uri mu biki? Kanigendera ahubwo unyoma inyuma, ndakwasa wowe. Akunyasa. Ndakwasa. Ngagenda noneho turebe. Nyinca hasi urankurikira. Dore urusazi Imana, urusazi Imana we. Rusazi nini? Wowe. Rusazi nini? Ni wowe. Rusazi nini? Wowe. Rusazi ni Oya na Rusazi ni oya. Rusazi ni Rusazi ni wowe. Nakwasa wowe. Wabikoze se? Ukinisha barumuna bawe ntabwo. Ntabwo iki kintu kiri sérieux. Cyangwa.